Kuri uyu wa mbere z'ukwezi kwa cyenda, impanuka ikomeye ibereye mu gihugu cya Uganda, aho umunyarwanda yaje kwitaba Imana, ndetse iyi mpanuka ikaba yahitanye abarenga 30 nk'uko byagiye bitangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye birimo n'ibyandikirwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, nk'ikinyamakuru cya Kigali Today, ikinyamakuru cy'umuryango, ndetse n'ibindi binyamakuru bitandukanye, harimo n'ibinyamakuru byandikirwa muri Uganda, harimo n'ibinyamakuru bimwe na bimwe byandikirwa muri Kenya. Inkuru rero ikaba yamenyekanye ahantu hose muri gice cya East Africa, kuko ni impanuka yabaye ahagana mu 8:00 z'ijoro. Mu by'ukuri ni amakuru yatangajwe na polisi ya Uganda, aho ivuga ko muri iyi mpanuka harimo umunyarwanda ndetse wari uzwi ku izina rya Aline, wo mu kigero cy'imyaka 28, akaba yari atuye mu gace ka Nyagasambu, umurenge wa Fumbwe, aho ngaho ni mu karere ka Rwamagana. Ni inkuru ibabaje cyane, aho iyi mpanuka yaje kuba ihitana uyu munyarwanda rwose ari kumwe n'abandi bari bari muri uru rugendo. Iyi mpanuka rero bavugwa yuko ngo ishobora kuba yaturutse ku muvuduko mwinshi. Iyi bisi ya Jaguar yavaga mu Kampala yerekeza i Kigali mu Rwanda, yari ifite ngo aho yaje kugongana n'ikamyo yo mu bwoko bwa Fuso, hanyuma bigatera impanuka iremereye cyane. Bivugwa yuko ngo muri aka gace hakunda kuba hari ibihu byinshi, ndetse bikaba bigoranye cyane yuko umushoferi utwaye rwose ashobora kureba imbere. Abandi bamenyekanye baguye muri impanuka harimo nk'uwitwa Moses, nk'uko tubikesha ikinyamakuru Kigali Today, n'ibindi binyamakuru byagiye birondora abandi bantu baguye muri impanuka, n'abandi bagiye bamenyekana ubwo barimo bakora ubutabazi. Nk'uko ngo byatangajwe na Sam Musoke wabonye impanuka iba, avuga ko bisi yibaranguye ngo inshuro nyinshi cyane maze igwa mu kabande hasi. Uri kumva yuko nyine byari bigoranye yuko abantu bagira ubuzima. Ati bisi yibiranduye inshuro nyinshi cyane kuva mu muhanda igwa epfo iyo ngiyo mu kibaya. Abaturage hamwe n'itsinda ry'abagize umuryango utabara imbabare Croix Rouge muri Uganda ndetse n'abapolisi bahise bihutira kujyana abakomeretse ku bitaro by'akarere ka Masaka kugira ngo bitabweho. Ubuvuzi rero burakomeje kuri abo ngabo bagize ubukomereka gukomeye, ndetse ngo umuvugizi wa polisi witwa Twaha Kayisirye we yavuze ko iyi mpanuka mu by'ukuri ngo yatewe n'umuvuduko ukabije, no kuba abashoferi bombi batabonaga neza imbere yabo kubera ko ngo hari umwijima, kandi agace barimo kakaba gakunda kurangwa n'ibihungo byinshi cyane. Ati turakomeza kuburira rwose abatwara ibinyabiziga kwirinda umuvuduko ukabije. Akomeza agira ati kuko bitera impanuka, ndetse bikaba binagoranye ko ubuzima bushobora gukomeza mu gihe cyose abashoferi batubahirije amabwiriza. Ngo abashoferi bombi rero ngo ntabwo babonaga neza imbere yabo, bityo ngo kubera ko hari umwijima nk'uko nigeze mbibabwira hejuru, babwira ko ari agace gakunda kubamo ibihu byinshi, ngo ntabwo bashobora kubona imbere yabo kubera ko bari bakingirijwe n'ibihu. Umuyobozi rero yakomeje agira inama abatwara ibinyabiziga kwirinda kugendera ku muvuduko ukabije cyane, kuko ushobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga gakomeye cyane. Bakomeje batubwira ko imihanda ya Uganda ikunze kugirwamo impanuka zikabije cyane bitewe n'umuvuduko nanone ukabije y'ibinyabiziga, aho bigira uruhare mu kongera umubare w'impanuka ngo zihitana benshi. Hanyuma polisi ivuga ko hagati ya tariki 11 na 17 Kanama ngo abantu barenga 76 baguye mu mpanuka zo mu muhanda, abandi barenga 360 bakaba barakomerekejwe n'izo mpanuka. Wumvishije ibiri kubera ahandi, izi mpanuka z'urudaca zigenda zihitana ubuzima bw'abantu, nyamara baba bapanze ingendo zabo bakaza guhitanwa n'umuntu umwe gusa utwaye imodoka kubera ko atagize mu by'ukuri kwita ku bo atwaye, ndetse no gutekereza ko ubuzima atwaye ari ubw'abantu benshi, kandi ko impanuka ibaye amagara aseseka ntayorwe. Iyi niyo mpamvu dusanga mu Rwanda rwose
imodoka nyinshi zirimo speed governor, no kuvuga akafasha umushoferi kugabanya umuvuduko, ndetse hakaba hari n'ibyapa bitandukanye bigenda bigaragaza imivuduko imodoka zidakwiriye kurenza. Ibijyanye n'impanuka byari bikwiriye kuba ari ibintu bisigira isomo abantu benshi, ndetse by'umwihariko abashoferi ndetse n'abagenzi bakunda kugenda mu modoka, aho usanga hari abahatira abashoferi ngo gukandagira umuriro, ndetse bakagenda batuka imodoka zimwe na zimwe bavuga ko zigenda nk'utunyamasyo kubera ko zigenda buhoro cyane. Ibi rero mu by'ukuri bikaba bikwiriye kubera isomo ahantu hose hatandukanye. Imihanda bishoboka ko yaberamo impanuka, nta muhanda utaberamo impanuka mu gihe cyose abashoferi batitaye ku mabwiriza ndetse n'ingamba zigenda zishyirwaho n'ibigo bitandukanye bishinzwe ibyo kurwanya impanuka zo mu muhanda. Tuboneyo kandi guha pole cyane no kwifatanya n'iyo miryango yabuze ababo, tubabwira ko Imana ariyo nkuru kandi ariyo murinzi w'abantu bose. Twebwe nka Via Afro Live tugenda tubabonera inkuru zitandukanye, aho tugenda tuzibagezaho kugira ngo namwe murusheho gusesengura. Ibi ni ibinyamakuru, iyi ni inkuru yasesekaye ku binyamakuru bitandukanye byano mu Rwanda, ibyandikirwa muri Uganda ndetse no muri Kenya, kuko iyi mpanuka yari ikomeye cyane ndetse ikaba yatwaye ubuzima bw'abantu benshi. Rero niba utarakora subscribe kuri iyi channel kugezaho amakuru agiye atandukanye, uyu ni umwanya wa kugira ngo dushobore kujya dusangira izi nkuru. Njyewe rero ndi The Afro Live.